Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio inkingi ndabasuhuje turi kuwa gatanu ku itariki ya 27 y'ukwezi kwa gatatu. Nongeye rero gutumira Fortunatus Rudakemwa. Fortunatus Rudakemwa nabwiye ko ari padiri wa muri Canada. Mu kiganiro twakoranye ubushize twaganiriye kuri Kizito Mihigo avuga ati twebwe abasigaye twakora iki ko Kizito Mihigo yigendeye. Muri benshi rero bacyumvise harabambaje batari ko padiri ko yakomeje kuvuga ko Kizito Mihigo ari umutagatifu wazamutubarije kubera iki akomeza kumwita umutagatifu kandi kiriziya itaramushyira muri urwo rwego. Padiri gira ngo uranyumva ikibazo abantu bibajije uracyumva ni ukubera iki Kizito Mihigo wakomeje kumwita umutagatifu? Urakoze cyane Padiri Gaspari, nsuhuje n'abaduteze amatwi. Igihe cyose navuze Kizito nongereyeho Kizito Mihigo mutagatifu. Turi kumvikana? Yee, turi kumvikana. Yee, ubanza byacitse. Oya, ndi kukumva, ndi kukumva. Eh, Kizito rero ni umutagatifu nubwo Kiliziya itaramushyira muri urwo rwego. N'umutagatifu kubera ko nk'uko tubisoma mu Ivanjili ya Yohani umutwe wa 17 ku murongo wa 16, Kizito yabaye muri iyi si atari umuntu w'iyi si. Abiririmba bivuga no mu ndirimbo ye igisobanuro cy'urupfu, ahagira ati: ishema n'urukundo byanjye si byo mvana mu buzima bw'aha munsi, si byo mvana mu bintu, ahubwo mfite ishema ry'ubumuntu. Kizito yabaye munsi atari umuntu w'isi, iyaba rukeri kibaye, iyaba nkeju wimye, iyaba nyamujya iyo bijya, cyangwa se bya bindi bavuga yo banenga bapfumu ngo nibanyuzuriza imfunsi nirengereza umunsi, ubwo imfunsi ninda. Iyo Kizito w'umuntu w'isi ubu akiriho kandi ameze neza, aha hari n'indege yari kuzazibuka. Kizito rero yabaye munsi atari umuntu w'isi, ahubwo hari umuntu uri hagati y'isi n'ijuru. N'ubushize warambaza guti Kizito utaranarangije mu iseminari nto, ni gute asa naho yari umupadiri kurusha abapadiri bamwe? Naragushubije nti yakomeye ku masezerano ye y'abatisimu, aba umuntu ugamije icyiza. Nkakubwira nti icyangombwa burya ni ubukristo, andi masakramentu aza yiyongeraho. Kizito rero yabaye umukristo nyawe koko. Ikindi gituma banjye buri gihe mvuga nti Kizito Mihigo mutagatifu, namubonyemo ibintu byinshi biranga abantu bazaba abatagatifu. Kandi abantu bazaba abatagatifu ntibababo bamaze gupfa, bababo mbere y'uko bapfa. Kimwe rero mu biranga umutagatifu, umutagatifu amenya igihe azapfira. Nubwo atamenya umunsi n'isaha, ariko amenya ko byegereje. Hari n'abandi bantu babimenya bakabyiyumvamo ndetse bakanabivuga, ariko ku buryo bw'umwihariko abatagatifu barabimenya. Padiri, kumenya ko bazapfa babibwirwa n'iki? Icyo umuntu azi nuko twese tuzapfa, ariko kumenya igihe uzapfira ngira ngo sinzi abatagatifu bamenye igihe bazapfira? Barabimenya. Ndaguha ingero. Umutagatifu wamamaye cyane mu Butari witwa Padre Pio, Père Pio, yavugaga misa buri munsi, akayivugana na mugenzi we w'umupadiri wundi w'umufransisikien. Umunsi umwe barangije misa, Padre Pio aramubwira ati: iyi misa twayivuganye ariko ejo uzayimvugira. Undi ashaka kumusaba ibisobanuro
padiri piyo ntiyabitanga ati ejo ntabwo tuzayivugana ahubwo uzayimvugira ku mugoroba aratabaruka muri diyoseze ya Viterbo ariyo ari diyoseze nabayemo ubwa nyuma mu Butaliyani ari umupadiri izina rye ntabwo nahereye ko ngibuka umupadiri abaturage bose bavuga ko ari umutagatifu noneho bucya nako mu ijoro ari bwitaba Imana ku mugoroba hari umutegarugori waje kumusaba penitensiya aramubwira ati isamuha y'ijoro zageze ntabwo nshobora kujyana nawe mu ntebe ya penitensiya abantu batazanavuga ngo hari ibindi byari bitujyanyeyo ati uzagaruka ejo rero umudamu ari ku bitaragenda ababaye padiri aramuhamagara ati garuka ngwino nyiguhe ati ejo ntabwo nzashobora kuyiguha sinzi uko bizaba bimeze uwo mupadiri yamaze guha uwo mubyeyi penetensiya aragenda aroga arambara aritegura muri iryo joro arapfa mvuze abatagatifu n'abatagatifu fukazi bamenye igihe bazapfira urutonde rwabo rwaba rurerure Kizito nawe rero kubona nafata indirimbo bakayita igisobanuro cy'urupfu igisobanuro cy'urupfu iyo nyito ntabwo ari ibintu bipfa kubuza gusa muri iyi minsi ya nyuma yaririmbye indirimbo z'amaganya indirimbo zo mu gisibo indirimbo zo gushyingura rwose asa nkaho hari ikintu yiteze ibyo rero ni bimwe mu bituma nge mwita Kizito Mihigo mutagatifu hakaba ikindi cyaranze abatagatifu benshi icyo bita icyo rubanda bavuze ba François Dosal ba Yohani Paulo wa kabiri n'abandi benshi Francisco Assisi abaturage baravuze bati ni umutagatifu yewe nubwo Kiliziya itamushyira muri urwo rwego kuri twe ni umutagatifu bagatangira bakabambaza ibyo bitatu rero nabibonye kwa Kizito nta kuntu nge ndahamya ko ari umutagatifu ndizera ko mu minsi iri imbere mu myaka iri imbere mike bizashyirwa ku mugaragaro Kiliziya Gatolika ikabyemeza ngize impamvu nge mvuga ko ari umutagatifu ye nduva zisobanutse sinzi ibibazo ariko byabaye byinshi hari n'umuntu wavuze ati se ubundi ironda koko ni iry'abantu basanzwe twakomeje kurivuga muri kiriya kiganiro ariko burya no mu bihaye imana twarisangamo no mu bantu bose ese ironda koko mu bihaye imana kubera ikina ryo riba mu padi yewe impamvu zatuma umuntu yiha Imana agakomeza kurangwa n'ironda koko zirahari kuko nta kintu ntakabura imvano mu kiratini hari ikintu bita mysterium iniquitatis ni ukuvuga iyobera ry'ikibi kurisobanura birakomeye kuko ikibi kigira inzira zacyo kigira uko gikora mu kinyarwanda cy'ubu mu Rwanda bajya bavuga ngo umuntu ni mugari umuntu ashobora kuvuga ati umuntu ni yobera ntushobora kumumenya kereka kwibwiye ndagira ngo misobanure niheraho simvuga ko ndi umuhadiri w'igitangaza ariko njya mu iseminari ntoya mfite imyaka 12 navuye iwacu mvuga ko nzaba padiri nari nararangije kubyemeza mfite imyaka 9 mvuga nti nibinshobokera nzaba padiri mu mwaka wa mbere wa seminari mu gihembwe cya mbere nasanze abana b'urungano bavuga ngo njyewe naje kwiga mu iseminari ariko sinzaba padiri ngero narabyumvaga nkumirwa nkibwira nti wenda kugeza igihe uzarangiriza ubu turatangiye ushobora kubitekerezaho ntabwo wabitekerejeho mbere nkanjye ariko gutangira seminari nto uzi ko utazaba padiri
numvaga ari ibintu bindenze. Noneho reka dusimbuke tugere ku gihe umuntu amaze gukura agira ati ngiye kwiha Imana, haba mu bafurere, haba mu babikira, haba mu bapadiri bakora radiyosezi, haba mu miryango y'abihaye Imana, ariko akagira ati hari izindi mpamvu zitumye njyamo, byamfasha kugira icyo ngeraho, byamfasha kugera ku bindi, ariko ideale, icyo bita ideale, ikigamijwe mu kwiha Imana, ibyo ntabwo ari byo. Ubwo rero umuntu agiye kwiha Imana agira ati ibyo bavuga bihaye Imana bagomba gukora si byo nje nimirije imbere, nje nifitiye indi migambi, ndashaka ko byagera aho bingeza, ashobora gukomeza kurangwa nironda koko. Ikindi nicyo bavuga mu Kinyarwanda ngo kamere ntikurwa na reka. Kamere ntikurwa na reka, bikanyibutsa ibyo bavuga muri teolojiya bati inema ntikura kamere ariko nibura irayigorora. La grâce ne supprime pas la nature, mais elle la perfectionne. Kugira ngo inema igorore kamere ugomba kuyemerera. Utayemereye ntabwo bikora. Ukomeza kuba wa wundi ariko wowe wifitiye indi migambi. Hanyuma rero hakaba abandi. Umuntu ku giti cye ashobora kuba ari mwiza, ashobora kuba ari muzima. Ariko abandi bakamubwira bati ati ntabwo ari ibyo, ati dore uko bigenda nuko. Wowe ibyo ngibyo oroshya, dore uko bigenda. Ni icyo bita mu Gifaransa la kompanyi, abandi. Bashobora kuku ntawe unanira umuhana, umuntu ananira umuhana ntawe unanira umufuka, ngibyo. Ikindi kandi burya nta muntu ukurikiza ingero z'abakuru nk'umwana cyangwa se ingimbi kibyiruka, waba ushobora kuba wifitemo ibitekerezo byiza ariko ukabona abandi uko bakora ukagira ngo ni ibisanzwe, ukazakora nkabo ugira uti sinabonye se n'abandi ariko bakora. Ubwo rero ugasanga umuntu wihaye Imana akomejwe kurangwa n'ironda koko. Ibyo ari byo byose umugore twabivugaga ubushize, ntawuyobewe icyiza, ntawuyobewe ikibi, ntabwo umuntu ashobora gukomeza kwitwaza abandi. Buri gihe umutimanama urakubwira uti icyari gikwiye ni iki, icyari gikwiye ni iki, icyari gikwiye ni iki, urabimenye. Ariko umutimanama umuntu arawupfuki. Padiri, nibyo umutimanama umuntu arawukurikirana. Nagira ngo dukomeze, nari ntekereje mvuga nti se ironda koko ngira ngo hari rijyanwa rijyana n'ikiremwa muntu, wewe wize ibya filozofiya arabize, twahoze tuvuga ari nako twari tuvuze abihaye Imana, ariko ubisanga no mubize, usanga no mu bategetsi, wenda nabyo wareba ukubinyerera ukatubwira padi, byashoboka bite ko wenda hera kuri bariya abantu bize, tubona ubugera ku bategetsi nabo baba mwironda koko, ironda koko rijyana n'ikiremwa muntu? Yego, mukanyana waze mvuga ngo umutimanama urakuburira, ariko umutimanama umuntu ashobora kuwupfukirana neza neza akawucecekesha abica ntuzongere kuvuga, noneho icyaha kikaba akamenyero, icyaha kikaba kamere ya kabiri. Iyo ikintu cyabaye kamere ya kabiri rero kugira ngo uzakivemo ntibishoboka, biragoye cyane. Bo, nk'uko twavuga ubushize kandi nk'uko wimbajije ubu ngubu, mu bantu bize ironda koko ntiryagombye kuhagaragara. Ibi mbivugiye ko mu Banyarwanda batize, aba baturage dukomokamo bibera ku misozi basangira kwagwa, basangira ikigage,
ironda koko ntabwo rikomeye nko mu bihaye imana nko mu bize nko mu bategetsi mu baturage ntari hari rina hari aba bibiriya byicuro bitatu by'abantu tumaze kuvuga bashobora kurikuramo abize rero nanone unyemerere nongere nihereho ntabwo nigeze nsobanurirwa ko ngiye kwiga amashuri yisumbuye n'amakuru kugira ngo nzagirire akamaro abandi aho twiganaga sinzi niba bo icyo gitekerezo bari bagifite ariko sinzi igihe cyanziyemo uko umuntu yiga kugira ngo azagirire abandi akamaro abize rero batakigize nibwo bakomeza kurangwa n'ironda koko kuko igihe icyo gitekerezo kitabajemo ndibwira ko hari benshi bavuga bati ndiga kugira ngo zabone akazi keza akazi keza ni ukuvuga akazi nk'umushahara akagira ati nzafasha iwacu yavuga iwabo n'ababyeyi be n'abandi bagira icyo bapfana ariko igitekerezo cyo kuvuga uti ngiye kwiga kugira ngo nzagirire akamaro abandi banyarwanda bose sinzi niba abandi barakigize nanjye ubwanjye sinzi igihe cyanziyemo numvise ko muri Tanzania hari umuririmbyi sinzi uko yitwa ariko yajyaga avuga ngo hize Nyerere na Sokoine gusa Sokoine ubanza yarabaye minisitiri wa mbere w'intebe wa perezida Julius Nyerere noneho muririmbyi akavuga ati ese abandi bize iki hize Nyerere na Sokoine kuko byagaragaraga ko bo batigwizaho imitungo batirata kandi buri gihe bahora bashishikajwe n'icyagirira abaturage bose akamaro mu Rwanda hari imvugo n'ubu ngubu iracyariho yo kuvuga ngo ese ngo nka buriya ngo bariya bize iki mu bihaye imana nabo habaho ingorane nyinshi umuntu agomba gukoresha ibitekerezo agomba gukoresha umutwe we akagira ati ibintu bihindutse uko ibintu byaba bimeze kose nakomeza ubutumwa nte ugashakisha ikintu gishya cyagirira ugashakisha ikintu gishya buri gihe cyagirira abantu akamaro y'ibyo rero tutabyitoje ntitunabitozwe bya bindi byo kwikunda biratuganza ugakorera abawe mugira icyo mupfana hanyuma abandi ukabihorera sinzi niba nabyita inda nini ariko muri make nicyo nabivugaho yee noneho mu bategetsi ariko nabyo ubwo birajyana n'ibyo yenda nini wenda hari mu bategetsi reka hanze ngira icyo mbivugaho hari ibintu bibiri nkeka ko bitera abantu gufatwa n'agakoko k'ironda koko mu bategetsi icya mbere mumbabarire kubyita inda nini kwikubira icya kabiri ni ingaruka mbi gushyikira ubutegetsi bigira ku bantu batari bake reka nisobanure muri make abakurambere bacu baciye umugani ngo inda ijya gucura indi yiyita nkuru kandi ngo inda mbi uyiha amata ikaruka amaraso ubushize twavugaga iby'abantu bibwira ko baruta abandi mu by'ukuri baba bashaka gukomeza kwikubira noneho bakica uwo bagombaga gusangira nawe bavuga ngo ni umwanzi w'inyungu zabo cyangwa se ni umwanzi w'igihugu ibi bikanyibutsa amagambo ya nyakwigendera Padiri Karoli Mudahinyuka mu ndirimbo ye Mwana w'iwacu iyo ndirimbo abanyarwanda hafi ya bose barayizi ahagira ati u Rwanda rukunda barukunda batarukubira mu nda mwana wanjye urabe mubeze si u Rwanda gusa ahubwo ni ibihugu byose bikunda ababikunda batabikubira mu nda
dushaka kugikubira mu nda rero kandi ukiyobora ucicayeho nta kunzi ubugira ironda koko ubwo ugategeka nabi ikindi kintu gishobora gutera umuntu uri ku butegetsi ironda koko kandi yarabirahiye ku itegeko nshinga kwibendera kuri bibiliya cyangwa se ku Korowani ni ikintu bavuga mu gifaransa ngo le pouvoir corrompt ni ukuvuga ngo kugera ku butegetsi bihindura umuntu ntube ukimumenya hari abo ubutegetsi busaza bakibwira ko batakira abantu ko bari imana cyangwa se ko bari ikindi kiremwa hagati y'abantu n'imana ariko ko batakira abantu bafatwa n'indwara yitwa mu gifaransa passage de l'histoire au mythe ni ukuvuga kuva mu bintu bifite ishingiro by'amateka bigaragara ukajya mu ntekerezo ukajya mu migani miremire ndumva ari uko Kagame yita mite cyangwa se ye mite intekerezo reka nze nisobanure icyo gihe ugira ngo wavukiye gutegeka kandi uzategeka igihe cyose ukagira uti n'igihe ntagekaga hamwe n'abanjye ni ikosa ryariho ubundi niko byagombye kuba byarahoze igihe cyose kandi niko bigomba guhora iyo ndwara ishobora gufata umuntu ku gitiki ahangaha ndatanga ingero ebyiri gusa Alexandre Kirangirire wo muri Macedoine hari igihe agezeho akajya avuga ngo ni imana kubera ibintu by'impangare yari amaze gukora ku myaka 33 yigarurira ibihugu byose byegereye Ubugereki none atangira kuvuga ngo agomba kuba atari umuntu agomba kuba ari imana murumuna we ati cisha make twembi turi bene Filipo Alexandre yaramwishe yaramutaye icumu aramwica pe ugatinyugwa avuga ndi umuntu nk'abandi urundi rugero natanga ni umwami w'abami Domitiani ubwo ari umwami w'abami i Roma abanyaroma nawe byagezeho yumva ko ari imana ariko mu banyaroma byabagaho kenshi iyi ndwara rero ishobora gufata abantu basangiye igisekuru cyangwa se abasangiye ubwoko hari ingayaba Autriche Hongri intero yabo yari ukuvuga ngo muntu wo muri Autriche Hongri umenye ko wavukiye gutegeka iyi ndwara rero abize psikoloji bazi kwibaho ishobora gufata umuntu umwe ishobora gufata agatsiko ishobora gufata ubwoko ngere ngo mu kinyarwanda babyita paranoia cyangwa se megalomani ariko ibyo nge ndumva iyo ndwara kwivukura zivuga n'ibimenyetso uratanga ingero uratanga byahozeho kera mu Bagereki no mu bindi bihugu byo bya Macedoine by'Abagereki ariko nge mbona mu Burayi kubera za demokarasi zaje ntabwo bikiriho kubera ko umuntu yagize akaraha akajya he ajya mu matora ntibamutora bakamwirukana abaturage bati nta majwi twongera kuguha nkeka ko izo ndwara zisigaye muri Afurika ahantu hatekeshwa igitugu ariko abayobozi bo muri Afurika bafitanye imibano ikomeye n'abayobozi bo mu Burayi no muri Amerika barahize barahatembereye nk'uko nabivugaga ubundi byagombye guhinduka ariko bisigaye nyine iyo ngiyo muri Afurika muri Amerika yepfo ubanza bitangiye gucika muri Aziya bitangiye gucika ariko muri Aziya hari ahantu biri ariko i Burayi no muri Amerika byo byarakendereye rwose ubwo rero uyu muntu amaze gufata niyo wafatwa niyo ndwara yumva ingoma ye izahoraho hari abantu benshi bashobora kuba batazi ko Hitler yavugaga ko ari imana yamwohereje yagiraga ati naturutse mu ijuru ich habe von Himmel gefallen
kandi yumvaga ko ingoma ye izamara nibura imyaka igihumbi. Mu Kinyarwanda mu Gifaransa bayitagaga le troisième Reich millénaire. Yumvaga ko ingoma ye izamara imyaka nibura igihumbi. Na nicyo yapfaga n'Abayahudi. Ni kimwe mu byo yapfaga n'Abayahudi kuko bitwaga ubwoko bw'Imana kandi we yumva ubwoko bw'Imana ari aba Aryen. Na nicyo yapfaga yapfanaga n'apfaga n'ubukristo cyane cyane n'ubukristo katolika. Yumvaga umwana w'Imana umuntu watumwe n'Imana ariwe. Tudatinze mu magambo rero ngibyo ibintu bibiri bishobora gutuma umuntu uri ku butegetsi arangwa n'ironda koko n'ukwikubira hanyuma rero niyo ndwara iterwa n'uko umuntu ageze ku butegetsi akazi ukagira ngo afashwe n'ibintu bimeze nk'ibisasi. Ye ndumva ibyo bisobanuro bishimishije wenda wakwanzura pad tukazongera gukubutaha. Nakwanzura ko tutavuga ironda koko gusa tutavuye n'ironda karere. Iryo ronda karere nkaba ndivuze kubera ko mu Rwanda ryara rikoroshe. Cyerekeranye n'inkomoko y'abanyarwanda uziko hari abavuga ngo baturutse mu ijuru. Ariko ibyo ni ibitekerezo ni imigani. Ariko yo wemera ko waturutse mu ijuru abandi ushobora kubita basangwa butaka, ushobora kubita ibipfunuka mwobo, ushobora kubita ibiva kuzimu. Niba wibwira ko we waturutse mu ijuru wenyine, urumva ukuntu bishobora kugira ingaruka mbi cyane mbi cyane. Ariko hari n'abavuga ngo abanyarwanda bamwe baturutse mu burasirazuba bwa Afurika, abandi baturuka mu burengerazuba bwa Afurika bahurira mu Rwanda. Izo nkomoko zakomeje kuba ibibazo ndakeka kugeza n'ubu ngubu. Hanyuma rero hari igihe abanyarwanda bo mu majyaruguru y'u Rwanda bagiraga bati twaryamiwe n'abo hagati n'abo mu majyepfo. Igihe kiragera abo hagati nabo mu majyepfo nabo baravuga ati twaryamiwe nabo mu majyaruguru. Ntabwo twavuga ironda karere ironda koko tutavuze n'ironda karere. Aho hose tubageze duhereye kuri Kizito ariko n'ubu mu Rwanda rw'ubu havugwa abanyarwanda bavuye Uganda, abavuye mu Burundi, abavuye muri Kenya, abarutashye, abari barusanzwemo, abavuye muri Tanzania n'abandi n'abandi. Ibyo byose bigatera ibibazo. Ubwo rero twaganiriye uyu munsi n'ubushize birambuye ku ironda koko ryatuma rwose turyivanyemo dushyira mu bikorwa ubutumwa Kizito yadusigiye. Ariko n'ironda karere naryo ryadufasha kubishyira mu butumwa. Ndumva nta kindi nakongeraho. Kizito adufashe rwose akomeza dutakambire mu ijuru, aduha imbaraga zo kwakira no gushyira mu bikorwa ubutumwa yadusigiye. Ye urakoze padiri, nibutsa bari badukurikiye ko twari kumwe nanone na padiri Fortunatus Rudakemwa uri hariya muri Canada. Nanjye hano muri za radio Inkingi mwari kumwe na Musabyimana Gaspar hano i Bruxelles mu Bubiligi. Urakoze padiri ngaho wirirwe.